Reka nongere mbahe ikaze kuri ya YouTube channel yacu. Uyu mugoroba tugiye kuganira ku bintu birambuye cyane kandi by'ingenzi birebana n'umugoroba wacu. Ndagira ngo wumve amagambo n'ubushakashatsi bwakozwe ngo: ese wari uzi ko kuryama ukaryamira uruhande rw'ibumoso bishobora kugufasha gusinzira neza ndetse bikarinda indwara umubiri wawe? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe impamvu enye zikomeye ndetse n'akamaro ko kuba waryamira uruhande rw'ibumoso biri butume uhindura uruhande waryaga uryamiramo guhera uyu mugoroba. Reka mbahe ikaze ntabatindiye, duhite duhera ku kintu cya mbere. Buriya ngo ubushakashatsi bwagaragaje ko kuryamira ibumoso bifasha umubiri wawe mu igogora ry'ibiryo. Muri make, kugira ngo bicemo nihuta cyane, abantu nimvuga igogora mwumve bino bintu bitatu ngiye kuvugira hano. Icya mbere, gucagagura; icya kabiri, kuyungurura; icya gatatu, gusohora imyanda mu mubiri. Muri ibi bice bigize igogora ni ugucagagura, ari byo bya bindi bitangirira mu kanwa ukanje, bikarinda bigera mu gifu. Bimaze kugera mu gifu, ubwo hakabaho noneho kuyungurura. Kuyungurura bica mu mara mato. Hano mu mara mato aribwo noneho umubiri ukuramo intungamubiri, vitamine, isukari, poroteyine, bya bindi byose turya, avoka, ibiki, bya bintu byose by'intungamubiri, birinda indwara, bitera imbaraga, utuntu twinshi. Igice cya nyuma noneho kigogora ni ugusohora imyanda mu mubiri. Ibi ni bya bisigazwa by'ibiryo umubiri uba udakeneye, aribyo bya bindi binyura mu mara manini bikazasohoka nk'umwanda, ariwo tuhita tujya kujugunya ku musarani. Ubwo bivuze ko mu igogora ry'ibiryo umubiri wawe ukora ni ibyo bice bitatu. Ibiryo niyo nzira binyuramo paka bigeze aho bigomba kujya kujugunywa, ariko iby'ingenzi byavuyemo biri bufashe umubiri wawe. Ubushakashatsi bukomeza buvuga ko bitewe n'uko igifu cyacu giherereye mu ruhande rw'ibumoso, bifasha igogora ryawe ry'ibiryo. Niyo mpamvu kuryamira ibumoso ari byiza, kuko bifasha nanone igifu kuguma mu mwanya wacyo neza, bigatuma ya aside itazamuka ngo ikubabaze mu muhogo, aribyo bya bindi ukunda kubona umuntu afite ikirungurira, umuhogo ari kubora, yumva ikintu kirazamutse kiramutwitse, ngo ibiki n'ibiki. Ubwo umenye akamaro ko kuba waryamira iruhande rw'ibumoso, ko bigufasha kuba byakurinda ibintu byo kugira ikirungurira cya buri kanya. Icya kabiri, buriya ngo bifasha umutima. Iki kintu cya kabiri, abashakashatsi bagaragaje ko ari uburyo bwiza ku mutima. Amaraso nyine yose tugira mu mubiri atembera afashwa n'umutima. Rero ngo anyura mu mutsi munini. Hari urugingo amaraso anyuramo, urwo rugingo ruherereye mu buryo bw'ibumoso. Iyo uryamiye urwo ruhande, umutima nturushya cyangwa se ntiwirushya uri gukora ako kazi ko kuba yakohereza amaraso mu mubiri, mu bice by'umubiri nyine, kwa kundi amaraso aba atembera, aguma atembera atembera. Iyo umutima uri gukora ntago wirushya, bitewe n'uko urwo rugingo cyangwa se iyo tube ijya uwo mutsi munini ujyana amaraso uba uri gukora neza cyane, amaraso agatembera neza akoresheje imbaraga za rukuruzi y'isi, kuko waryamiye iruhande rw'ibumoso, kuko tubonye ko n'uwo mutsi uherereye mu ruhande rw'ibumoso. Rukuruzi y'isi, byo umuntu agiye kubisobanura, abize fizike bo barabyumva neza cyane. Ariko kuba uryamira uruhande rw'ibumoso, menya neza ko bigufasha mu kuba amaraso yawe yatembera neza kandi mu buryo bworoshye, wa mutsi cyangwa se rwa rugingo rukoresheje imbaraga ya rukuruzi y'isi, kuko ni rwo ruhande waryamiyemo, ni naho uwo mutsi uherereye cyangwa se urwo rugingo ruherereye. Ikintu cya gatatu nanone, ubushakashatsi bwagaragaje ko buriya hari urundi rugingo rw'imitsi rufasha gusohora imyanda mu mubiri, ruba rufite ububiko bunini mu ruhande rw'ibumoso. Rero kuryamira ibumoso bifasha umubiri wawe kuyungurura amaraso no gusohora imyanda mu buryo bwihuse cyane, bwihuse cyane. Icya kane, ari nacyo cya nyuma, inzobere mu bigendanye n'ubuvuzi cyangwa se abaganga b'intiti. Bagaragaje ko iki kintu cyo kuryamirira ibumoso rero akaba ari akamaro gakomeye ku bagore batwite, kuko kuryamira ibumoso bituma amaraso n'intungamubiri bigera ku mwana neza, kandi bikarinda ko umwijima w'umubyeyi watsikamirwa n'iyo nda atwite. Icyo cya nyuma, ku bagore batwite, uruhande rw'ibumoso ni rwo ruhande rwiza. Umubyeyi utwite ni rwo ruhande yakagombye kuryamiramo. Niba rero wajyaga uryamira iburyo cyangwa waryamaga ugaramye, ukaryama wubitse inda, gerageza kuryamira ibumoso uyu munsi urebe itandukaniro. Niba ukunze iyi videwo, kanda like, ukande subscribe kuri iyi channel kugira ngo utazacikanwa n'izindi nama nk'izi z'ubuzima. Tuzasubire ubutaha, bye bye.